Mwiriwe neza bakunzi b'Ingiro TV, bakunzi ba Nsabimana Cedric Rukundo aka NCR. Nizere ko mumeze neza cyane, kandi niba mutameze neza, muhumure, muhumure rwose, iminsi yose ntabwo ihora imeze kimwe, ejo bizagenda neza. Umubyeyi wacu Sabe niwe ukunda kuvuga ngo niba utameze neza uyu munsi, ejo uzamera neza. Akunda kutubwira ko ku isi ariko bigenda, uyu munsi biba byagenze nabi, gusa ejo bikagenda neza. Kandi uyu munsi biba byagenze neza, ejo bikagenda nabi. Ako kantu nako muzakigire kuri Sabe, muzakigire kuri Sabe kabisa, karimo inyigisho ihambaye. Ndagira ngo rero tugaruke ku nkuru ibabaje ndetse iteye agahinda, cyane cyane ku bafana ba Mukura Victory Sport, ndetse n'Abanyarwanda muri rusange, Ni itangazo ryasohotse kuri iki cyumweru, rivuga ku wari umufana ukomeye ndetse uhambaye wa Mukura Victory Sport, witwa Mukanemeye Madeline, abenshi mwamumenye nka Mama Mukura. Kuri iki cyumweru rero nibwo hamenyekanye inkuru y'incamugongo y'uko uyu Mama Mukura yaje kwitaba Imana aguye mu bitaro bya CHUB. Uyu Mama Mukura yaguye mu bitaro bya CHUB azize uburwayi. Yari umufana wa Mukura ukomeye cyane, mbese yazaga mu b'imbere kugera ubwo bamuhira izina rya Mama Mukura. Mu bufana bwe yagaragarije Mukura Victory Sport umutima ukomeye, ntabwo Mukura yatsindwaga ngo avuge ngo nyivuyeho nk'uko abafana bamwe na bamwe muri iyi minsi tumeze, tubona ikipe yacu bayinyagiye ukavuga ati reka reka njye iriya kipe ntabwo nyifana. Ibyo ngibyo rero ntibyaje kugaragara kuri uyu Mama Mukura waje kwitahira, Imana imwakire mu bayo, atabarutse afite imyaka 103. Atabarutse afite imyaka 103 rwose, uyu Mama Mukura, ndongeye ndabivuze rwose, Imana imwakire mu bayo. Ibaze kuba umukecuru nk'uyu ufite imyaka 103 akunda siporo ku rwego ruhambaye cyane, akunda ikipe ye bihambaye cyane, gusa ugasanga njyewe, wowe cyangwa se undi muntu uwo ari we wese w'urubyiruko ukiri mu myaka yo hasi, ugasanga ibintu bya siporo abigendera kure, ugasanga ibintu bya siporo abigendera kure rwose nk'uko ukwezi kugendera kure y'isi. Mama Mukura rero reka atubere urugero rwiza rwo gukunda siporo no gukunda amakipe yacu. Kuba umukecuru ufite imyaka 103 ashikama ku kipe ye, uyu Mama Mukura nubwo yafanaga Mukura Victory Sport, yafanaga n'Amavubi ku rwego rwo hejuru, yafanaga Amavubi ku rwego rwo hejuru ku buryo ewana nta match y'Amavubi yagombaga kumucika, nta match y'Amavubi yagombaga kumucika rwose, yagombaga kuyishyigikira uko ashoboye rwose, mu mbaraga ze nke akayishyigikira uko ashoboye. Rero yatabarutse yitahiye. Nababwiye yuko atabarutse afite imyaka 103, kandi nongeye kubivuga rwose, Imana imwakire mu bayo. Ubuyobozi bwa Mukura rero bubinyujije ku mbuga nkoranyambaga zayo, rwatangaje gahunda yo guherekeza uyu mubyeyi wari warihebeye iyi ekipe ya Mukura Victoire Sport. Nababwiye ko amazina ye ari Mukanemeye Madeleine, umubyeyi wari warihebeye Mukura pe ku rwego rwo hejuru, ewana cyane rwose. Rero Mukura yaje kuba ishyira hanze gahunda yo guherekeza uyu mubyeyi Mukanemeye Madeleine. Uyu mubyeyi azaherekezwa ejo ku wa kabiri tariki ya 5 z'ukwa 8 2025. Ukuntu gahunda yapanzwe n'ubuyobozi bwa Mukura Victoire Sport, saa 2 ni ugufata umubiri mu buruhukiro bw'ibitaro bya CHUB. Saa 3 kugera saa 5 ni ugusezera bwa nyuma kuri uyu mubyeyi Mukanemeye Madeleine aka Mama Mukura, i Munazi mu murenge wa Save aho uyu mubyeyi yari atuye. Ku isaha y'i saa 5 ni ugusoma misa kuri paruwasi ya Save, ubwo ni misa isabira uyu mubyeyi. Ku isaha y'i saa 7 ni ugushyingura mu irimbi ryo ku Kamarayika i Save. Noneho saa 9 ni ugukaraba mu rwanza rwa Ngiyembere. Ngayo nguko rero ukuntu gahunda yo guherekeza uyu mubyeyi Mama Mukuru iteye, ikazaba izakorwa ejo ku wa kabiri tariki 5 z'ukwa 8 2025. Akaba ari gahunda yashyizwe hanze n'ubuyobozi bw'ikipe ya Mukura Victoire Sport. Imana ihereze uyu mubyeyi iruhuko ridashira kandi imwakire mu bayo. Asigiye Abanyarwanda urugero rwiza, cyane cyane urubyiruko, cyane cyane urubyiruko nirwo ngewe nabonye uyu mubyeyi Mukanemeye Madeleine yasigiye, naryita nk'isomo cyangwa se inyigisho yo gukunda siporo, gukunda siporo, gukunda amakipe, ewana mukayashyigikira mutigize ba ntibindeba. Nirwo rugero mbona uyu mubyeyi yadusigiye nk'urubyiruko. Rero tuzakomeza tubakurikiranire umuhango wo guherekeza uyu mubyeyi Mama Mukura. Updates zose tuzagenda tuzibahereza. Imana imwakire mu bayo kandi agire iruhuko ridashira. Ndabashimiye cyane, ndabashimiye cyane mbikuye ku mutima, mwebwe mudahwema kutugaragariza ko turi kumwe, abakanze subscribe, like, ndetse n'abateye comment bose. Kandi nawe utarakanda subscribe, nicyo gihe kugira ngo uyikande kabisa, nicyo gihe kugira ngo uyikande nawe tujye tubana, winjire mu muryango mugari w'Ingiro TV. Abantu bakoze subscribe namwe muzayikanda mu minsi iri imbere, ewana muri abantu b'abagabo cyane, byinshi twagezeho kandi tuzageraho nimwe tubikesha. Ndabashimiye cyane kabisa, Imana ijye ikomeza kubaba hafi. Umubyeyi. Mama Mukura tumwifurije iruhuko ridashira, kandi Imana imwakire mu bayo. Murakoze cyane. Kuri mikoro z'Ingero TV, njye ndi Nsabimana Cedric Rukundo aka NCR. Mugire ibihe byiza, asante, asanteni.